ndabasoje mbifuriza amahoro y'Imana nshuti za televiziyo y'u Rwanda reka mbasoze mu ndamutso igira iti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mu kiganiro cy'uyu munsi cya discover l'islam tujye kurebera hamwe ibijyanye n'imyiteguro y'umutambagiro mutagatifu ubwo abayisilamu babitegura kwerekeza i Makka muri Arabia Saudite umutambagiro mutagatifu nk'uko mubizi nimwe mu nkingi islamu idini ya islamu yubakiyeho cyo tujye kwibandaho muri kino kiganiro namwe mu mateka aranga cyangwa se yaranze abayisilamu mu Rwanda mu kwerekeza mu gukora uyu mutambagiro mutagatifu ese ni ryari cyangwa se ni ryari baba baratangiye gukora umutambagiro mutagatifu ni kera cyane ariko cyo tugiye kurebera hamwe namwe mu mateka y'abanyarwanda uburyo bagiye berekeza i Makka harimo impinduka nyinshi zagiye ziba murabizi ko mbere abayisilamu bajyaga bajya gutegera indege zibajyana i Makka mu gihugu cya Uganda ariko kuri ubu ngubu bisigaye byoroshye ubu ngubu abayisilamu basigaye bahagurikira hano i Kigali bakerekeza i Makka gukora umutambagiro mutagatifu nanone kandi umubare w'abitabira kujya gukora umutambagiro mutagatifu wariyongereye ni ukuvuga ngo mbere hagendaga nk'abantu hagati y'abarindwi n'icumi akenshi biganjemo abagabo ariko kuri ubu uwo mubare wikubye hafi inshuro zirindwi ku buryo abenshi basigaye bagenda kujya gukora umutambagiro mutagatifu n'abayisilamu b'abanyarwandakazi icyo ngicyo nacyo nicyo kwishimira reka mbareke muri uyu mwanya mukurikira ikiganiro twabateguriye kigaragaza amwe muri ayo mateka لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك buri mwaka abayisilamu hirya no hino ku isi babifitiye ubushobozi bitabira gukorera urugendo rutagatifu i Makka muri Arabia Saudite إن الحمد والنعمة لك والملك aha ni imbere mu musigiti wa Makka aho basengera Arabia Saudite uri mwaka ikaba yakira abantu babarirwa muri miliyoni ebyiri baturuka imihanda yose hijari rw'urugendo rutagatifu rugana i Makka ni inkingi ya gatanu mu nkingi Islamu yubakiyeho ikaba ari itegeko kuri buri muyisilamu kandi ufite ubushobozi bw'ibisabwa nibura inshuro imwe mu buzima bwe bityo mu byiza bya hija harimo kandi kugera ikirenge mu kinumwe y'Imana Ibrahim mu kwibombereka ku Mana uwemerewe gukora umutambagiro mutagatifu mujye agomba kuba yujuje harimo kuba ari umuyisilamu wafite ubwenge buzima wafite ubushobozi bw'umubiri n'umutungo uburyo ashobora gukora urugendo akaba afite uburyo bwo kugerayo kandi afite n'impamba yamushoboza gukora imigenzo yose irebana na hija n'uburyo azagaruka ku mugore kandi wagomba kuba aherekejwe ubundi mu mategeko ya kisilamu ari nayo mategeko igihugu cya Arabia Saudite aho ingoro y'Imana iri kigenderaho nuko umugore wa kisilamu adakora urugendo rurerure atari kumwe n'umuntu umuziririjwe ni muri iyo mpamvu rero no muri hija ariko bigenda hano rero iwacu mu Rwanda rimwe na rimwe usanga abagore bajyana n'abagabo babo ari bakeya ariko kandi rimwe na rimwe arije biba amahirwe ugasanga hari abantu babugufi bo mu miryango yabo bikaba ngombwa ko bagenda bari kumwe nabo ni muri urwo rwego rero tugenda tureba abafitanye isano ya bugufi cyangwa abafitanye ikindi bahuriraho bakaba ari bo bagenda noneho bitwa yuko bagiye bari ruhande rw'abo bagore mu bindi wemereye kujya i Makka agomba kuba yujuje agomba kuba nta myenda aha ndavuga kubanza kwishyura amadeni n'indagizo z'abandi keretse banyirazo bemeye kukongerera igihe cyangwa se bakakudohorera kutazishyura ayo madeni ibindi kandi wemereye gukora umutambagiro mutagatifu agomba kuba yujuje ni ukwirinda gukoresha umutungo uvuye mu biziririshwe nka ruswa uburaya ubujura n'ibindi ujya i Makka kandi agomba gusigira umuryango we ibiwubeshaho mu gihe cyose azaba ataragaruka ufite ubushobozi bw'umutungo n'imbaraga agomba kwikorera hija ku giti cye naho ufite ubushobozi bw'umutungo ariko nta bushobozi bw'umubiri afite ategetswe gushaka uwo mukorera hija naho ufite ubushobozi bw'umubiri ariko nta mutungo uwo hija si itegeko kuri we nk'uko udafite umutungo n'imbaraga hija iba atari itegeko kuri we
uwiyemeje kujya gukora umutambagiro mutagatifu agomba kandi nibura kwibuka kuraga igihe afite ibyo araga kuko hari igihe ashobora kutagaruka. Aha bishatse kuvuga ko bitewe n'ubwinshi bw'abantu hari nk'igihe bamwe mu bo mwajyanye bashobora kubura cyangwa gutakara cyangwa guhura n'impanuka ituma bahaburira ubuzima bityo ntibagaruke. Kuri uwo munsi twagiye Mina nibwo twatangiranye n'ingorane kuko tukimara kugera Mina nyuma y'iminota iri hagati y'isaha imwe n'iminota 30 abahaji bari bananiwe kubera ko bari bamaze bari baraye ijoro kugira ngo bashobore kubona imodoka zibajyana Mina bose bari bananiwe twageze Mina nko mu gihe cyo mu masaha 7 n'igice buri wese ananiwe tumaze kubona aho turuhukira mu icumbi mahema yabugenewe twagiyemo kugira ngo turuhuke buri wese kubera umunaniro yari afite rero yaguye agacumbi barasinzira abandi nta ngufu batangira udutotsi tutangira kubatwara nyuma y'iminota 30 nk'uko nababwiye cyangwa isaha imwe tugeze Mina twagiye kubona tubona umwotsi mu nkambi yari iri hakurya yacu ho nka metero 20 gusa cyangwa 25 ariko mu mwanya muto cyane abari bashinzwe kugenzura baje gusanga ari ibintu bitoroshye baragarutse bategeka abantu bose kuva baza gutegeka abantu bose kuva mu nkambi byibura bakaba bagiye ku muhanda bakava muri ayo mahema kubera ko byari bimaze kugaragara ko umuriro utarimo kunyura hejuru ahanini kuko hejuru ntiwagaragaraga urimo kunyura munsi ugatwika amahema uturutse munsi abantu rero bavuyemo barahunga ariko muri uko guhunga kubera igihunga n'ubwoba buri muntu afite ntabwo twashoboye kugendera hamwe twaratatanye umuriro rero waje gukomeza utwika inkambi cyane cyane inkambi y'Abanyafurika n'iy'Abanyaziya n'iy'abantu bo muri Aziya zirashira zose muri rusange habaruwe amahema yahiye 70,000 ku munsi w'ikubitiro umuriro ukimara kuzima babaruye imirambo 183 n'abantu 800 bari bakomeretse bihambaye cyane aha turi mu mwaka w'1997 nyuma y'imyaka 3 gusa habaye jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda aba ni bamwe mu bayisilamu bashoboye icyo gihe kujya gukora umutambagiro mutagatifu i Maka icyo gihe nabwo bigaragara ko imyiteguro yo guherekeza abagiye i Maka yakorwaga nk'ibindi birori abishuti n'abavandimwe bahura bakishimira ko umuvandimwe wabo agiye kuzuza inkingi ya 5 isilamu yubakiyeho aha ni ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali Kanombe turi mu gihe cy'1997 icyo gihe nabwo hagaragaraga imbaga nini y'imiryango yabaga yaherekeje abavandimwe babo bagiye kurira indege iberekeza i Maka uru rugendo rwo hambere ruri mu zari zikomereye abanyarwanda bagiye i Maka mu mutambagiro mutagatifu dore ko hari nabo wasangaga ari bwo bwa mbere mu buzima bagendeye mu ndege ubundi hakiyongeraho inzitizi yo kutamenya indimi z'amahanga zikoreshwa no kuvana umunaniro mwinshi mu rugendo byatumaga hari abananirwa gukora uwo mutambagiro si abanyarwanda gusa bahuraga n'imvune mu kwerekeza i Maka kuko n'ahandi hirya no hino ku isi mu myaka ya 90 hari n'abajyagayo n'amaguru nubwo ibintu bisa nk'ibyahindutse bibitandukanye no mu myaka y'1997 n'iyayibanjirije kuko bamaraga iminsi mu nzira bitewe na kompanyi y'indege ari ubwo byabaga ngombwa ko abanyarwanda b'abayisilamu bava mu Rwanda babanzaga kwerekeza muri Uganda bakahava bakerekeza muri Ethiopia ari naho indege yazaga kubatwara ibajyana muri Arabia Saudite ibi byatumaga bahuriramo n'imbogamizi zitandukanye abanyarwanda bagiye mu mutambagiro mutagatifu i Maka mu gihe cy'1997 ntibazibagirwa uko indege yari ibagaruye bashidutse ibagejeje muri Marawi dufata indege muri aho masaha y'ijoro
itujyana hadis tugeza hadis turuka amasaha atatu tugarutse gusanga nta muzigo n'umwe uhari n'umwe nta muhazi n'umwe ufite umuzigo tereka ufite umuzigo w'umuzoki tugerageza kuvugana nabo batwumvisha ko imizigo idusanga tuyisanga Entebbe mu Buganda tukayifatirayo twakomeje urugendo kuko twari tunaniwe kandi nta kundi twagomba kubigenza twari tuzire ko tugiye Entebbe turaza tuva hadis batujyana muri Malawi ntabwo ari imbogamizi mu ngendo gusa bahuraga nazo kuko n'uburyo bakirwaga aho bagiye muri Arabia Saudite byabaga binyuranye n'ibyo bijejwe ngo bakiri I Kigali amategeko y'Isilamu harimo akantu kitwa dhulm uzo kumva turuje I Kigali baratubwira ati hari amafaranga yanyu yasagutse tuyabera I Kanombe tugeze I Kanombe bati hari amafaranga yanyu tuyabera I Kampala tugeze I Kampala amafaranga yanyu turabahera hehe tubonye ko bibaye birebire tubajije badusubiza ko amafaranga asigaye I Kigali urumva rero mu buyobozi akenshi haba hashakamo kuvugishwa ikintu ukuri ariko tukaba dufite ikibazo cy'abayobozi batuyoboye nabi batuyobora mu byo biyemeje ntibigeze babikora batwize tubaha umutungo wacu kugira ngo baze batuyobore umutungo wacu bawukoresha mu byo bifuza umutungo ntibawudusubiza kugeza ubu tukaba twifuza yuko Imana idufashije turamutse tugeze I Kigali twifuza ko umutungo wacu basigaranye gusa mu gihe mu 1997 hari umuyisilamukazi wigeze kubura yageze Maka ayoberwa inzira nyuramo asanga bagenzi be ariko kubw'amahirwe arashakishwa araboneka abaje kutuyobora ntabwo batuyoboye bagiye mu business zabo umukecuru araboha ntacyo badufashijeho ngo bamenye uko yabuze n'uko yabonetse sasa ntibazongere kutuyobora twe tuzajya twizana none muri make urabona ubutaha nk'abazakora hija umwaka utaha urabona byagenda bityo bakwitoranyiriza umuntu wabo ugomba kubazana kandi Imana amategeko yayo abamenyi batubwira ko Imana ikunda kugerageza abantu ikunda none Imana ubasha bwayo idufashije uwo mubyeyi wacu turamubonye ni ibyishimo nubwo imirimo yindi atayitunganyije ariko mubabwiriza Isilamu ivuga ko niyo ufite iniya ukagira inzitane ziba zagufasha urumva ko ibyo byose uba wabikoze لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة ubundi yo abagiye mu mutembagiro mutabagatifu bageze Maka ngo bambikwa ibikomo ku maboko byanditseho umwirondoro n'igihugu waturutsemo ariko nta wakwirengagiza yuko biba byanditse mu rurimi rw'icyarabu aho kugeza ubu abazi ururimi rw'icyarabu bakiri mbarwa mu bayisilamu bo mu Rwanda by'umwihariko ugereranyije abagendaga icyo gihe muri za 90 ugasanga kera ari abakuze bitabiraga kujya I Maka bityo rero ngo ku banyantege nke iyo havukaga ikibazo bari I Maka byagoranaga kubitaho aha twavuga ko kubera ubwinshi bw'abantu hari ubwo I Maka kandi hadukaga impanuka zitunguranye zigahitana ubuzima bw'abantu kubera izi mpanuka za hato na hato hongeye kwibazwa ku kibazo cy'abantu bategereza kujya I Maka bageze mu zabukuru dore ko imwe mu ngamba yatangwaga nk'umuti kuri iki kibazo ari uko abantu bakwitabira kujya bajya I Maka nibura baherekejwe n'umwe mu bo mu muryango wabo ugomba kubitaho akazi kaririya ntabwo koroshye hari abana bahaboneye ijuru bongera kuri hijya bari bafite rwose iyo biba gukoresha veto mu manama niyo kuvuga ngo ijambo uvuze nawe urihinyuza njyewe ntabwo nakwemera yuko ari umuntu urengeje imyaka runaka y'ubukure wazajya ujya I Maka w'umusaza adafite n'undi muntu umujyanye kuko umaze gukora hijya iyi ni ya gatandatu ariko ibyo bibazo birakomeye cyane Inshallah, you'll find your way. Inshallah, inshallah, inshallah.
by'umwihariko guhera mu mwaka w'ibihumbi bibiri ingendo z'aberekereza imaka mu mutambagiro mutagatifu baturutse mu Rwanda usanga bimwe mu bibazo byagaragajwe byaragiye bibonerwa umuti. Kuri ubu usanga bagiye kwerekeza imaka bahabwa imyambaro ibamenyekanisha aho bari ndetse n'igihugu baturutsemo, iyo myambaro ikaba ifite amabendera y'igihugu cy'u Rwanda. Mugiye kujimaka byamaraga iminsi irenga itatu, kuri ubu abanyarwanda basigaye bahaguruka I Kigali mu ndege igahita bajyana muri Arabia Saudite. Iyo bageze imaka ku bagabo bakuramo imyambaro yabo bakambara imyenda yabugenewe izwi nka ihram. Ku bagore bo bakomeza kwambara imyambaro yabo cyane cyane igamije kwikwiza izwi ku izina rya hijab. Mu gihe bari imaka kandi baba bafite ababayobora baturukanye mu Rwanda. Ibyo tubikora twubahiriza umugenzi w'umwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kandi tukanakora izi ibada zose n'izindi zose ukora, izo umvi n'izo tutazi, izo wewe ubwawe ku giti cyawe n'izindi ushobora kuba utazi ariko uzikora, ibyo byose urukwiye kuba ubikora. Icyo babafasha ni ukugenda babasobanurira ibikorwa bya heja uko bikurikirana, ndetse bakanabafasha n'abahura n'inzitizi z'ururimi rw'icyarabu. Abahaji bose ku munsi nk'uyu ukomeye cyane witwa Yawmutaruya ni umunsi wa mbere mu minsi igize hija. Abahaji bose rero bagomba guturuka Maka bagana Mina nk'uko byaranzwe n'umugenzi w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aha tubwira aho yari amaze kugaragariza abasahaba be uko hija ikorwa. Yarabwiye ati fudu anni manasikakum, murebere ihija yanjye uko nikoze aba ariko muzayikora. Uyu munsi rero wataruya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yakoraga urugendo ava Maka akaza gutura hano kuba ari hano Mina kugira ngo akore ibikorwa bitandukanye byo kwegereza Allah subhanahu wa ta'ala. Ku munsi nk'uyu rero muri Makeya ni umunsi biba ngombwa yuko abahaji bose bahurira hano Mina, abaturutse mu mpande zose hano Mina kugira ngo bahasarire Dhuhuri na Asiri na Magharibi na Ishayi, bakaharara umunsi umwe bugacya berekeza Arafa. Ni nayo mpamvu rero twaje kuri uyu munsi twaje hano muri Mina kuri uyu munsi, kubera yuko ari mu byo umuhaji agomba gukora umunsi wa mbere kuba yaba ari Mina. My Lord, accept this plea. Allah, Allah, I'm going to go to the house. Nuko nabashishikariza nabo kuzaza bakirebera
dizabirino kuko nta kuntu wabasobanura nabo batarabibona mwani wakirire ijanye inshallah لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك Teacher of humankind, هذا القوسين يا حبيبي يا محمد يا شفيعي يا محمد خير خلق الله محمد يا مصطفى يا إمام المرسلين يا مصطفى يا شفيع العالمين يا مصطفى Ugereranyije n'imyaka irenga 20 ishize igiciro cyo kugimaka ku banyarwanda ntabwo cyahindaguritse cyane kuko kugeza uyu mwaka w'2015 kiracyari ku madorari 3,200 kugeza ubu imibare y'abanyarwanda bitabira gukora umutambagiro mutagatifu imyaka buri mwaka baba barenga 100 aho umwe aba yishyuriye amadorari 3,200 asabwa hatarimo ay'ibiryo kuko babyigurira iyo bagezeyo ibyitike indege ni amadorari 1,400 ugafata amacumbi y'Imaka ni Madina na Mina na Arafa bitwara yandi madorari agize mu 1,400 ayo aba amadorari 2,800 sibyo none ugafata transport kuva bakiva Jeddah ni ibintu bisobanutse kuzajya Maka kuzajya Madina imodoka zose bagenda bigafata ayo madorari ageze ku 1,000 Mukuvuga ngo amafaranga asigara ku mafaranga abahaji batanga ni hagati y'amadorari 150,200 ayo ari yakora imitego kwitegura kugira ngo bazagende kohereza abantu bajya Maka abajya Madina amamodoka bakura hano kubakorera ibyangombwa byose iyo urebye usanga nta mafaranga mukuri asaguka muri icyo gikorwa kuko ni ibintu byabazwe bimaze imyaka irenga 10 bigaragaza nuko ibintu bigenda bihinduka nta kintu gihinduka nk'ubu na gurugero uyu mwaka ingorane zimwe twahuye nazo nuko muri Arabie Saoudite hari ibintu byahindutse umuhaji yaragendaga ahantu yitwa Mina na Arafa yaritungaga akiharihira ibimutunga noneho ubu baza kubica tubimenya nyuma dutinze batubwira ko ibintu by'abantu baza gukora ama restaurant babiciye ko bishobora kuzatera impanuka ko tugomba kwishyura abantu bose dufite bakazaza bagera hari bakabatunga bakaba ibyangombwa byose ayo mafaranga umuryango wese mu Rwanda baratanze nta muntu numwe w'umuhaji bigeze babwira ngo hari amafaranga wongeraho ubwinjiro bw'Imadina buri hano haruguru aha ngaha umusahaba witwa Salman al-Farisi yatanze igitekerezo agiye intumwa y'Imana yuko bacukura umwobo munini cyane uturuka hano kuri inzu nini mureba iyi etage Uretse ibikorwa nyirizina bijyanye na Hija aba bashyitsi b'Imana iyo bageze Imaka ngo bagira n'umwanya wo gukora ubukerarugendo bagasura ahantu habitse amateka akomeye ku idini ya Islamu n'intumwa zayo bityo urugendo rutagatifu rw'Imaka ntabwo ruri mu rwego rw'iyobokamana gusa kuko usangamo n'ubukerarugendo bushingiye ku idini Hija ibamo ibintu bibiri by'ingenzi icya mbere kibamo ni amasengesho Icya kabiri kibamo n'ubukerarugendo. Ibi byombi Imana yarabivuze muri Qur'an. Yadutegetse gukora umutambagiro mutagatifu nawo ku kibazo cy'ubukerarugendo ari nacyo kigira n'isano n'ubucuruzi. Imana yaravuze iti "Liman istata'a ilayhi sabila." Kuri wa wundi uzaba abifitiye ubushobozi. Hanyuma rero ubwo bushobozi iyo tubujeho nanone turongera tugashimangira ubukerarugendo bugaragara muri Hija
aho Imana yabuvuze muri suratul Hajj ni igice cya Qur'ani Imana yitiriye Hija mutambagira umutagatifu Imana yaravuze iti liyashhadu manafi'a lahum abantu bazagende bajye gukora umutambagira umutagatifu bakora ubukerarugendo mu gihugu cya Arabie Saoudite bahure na byinshi bibafitiye akamaro iyo tugeze aha rero natangiye mvuga ko Hija muri rusange ifite igice cy'amasengesho ikagira n'igice cy'ubukerarugendo ari nacyo gice business zikorwamo iyo tugarutse ku gice cy'amasengesho yaba amuru yaba fahiko nta numwe uyobora amasengesho ya Hija nta numwe ukoresha amasengesho ya Hija amasengesho ya Hija akoreshwa n'igihugu cy'Arabie Saoudite akitabwaho na ministeri ibifite mu nshingano ya Arabie Saoudite ariyo yitwa Wizaratul Hajj iyo ministeri ya Arabie Saoudite niyo ikora ku ruhande rw'amasengesho naho fahiko namuru twe dukora kuri rwa ruhande rwa tourism ruhande rwa tourism rw'ubukerarugendo ari nabwo rwa rundi Imana yavuze ko rukeneye amafaranga liman istata'a ilayhi sabila kuri wa wundi ubifitiye ubushobozi ni uje imaka ubushobozi buhe bwo kwishyura za service zijyanye n'ubukerarugendo zirimo amatike y'indege zirimo gutegurirwa amahoteli mu gihugu cy'Arabie Saoudite zirimo gutegurirwa transport hano mu gihugu ndetse no hanze muri Arabie Saoudite iyo urugendo rwa Hija rwatangiye zirimo service z'ubuvuzi muhaje ashobora kurwara turi imaka icyo gihe ibyo ngibyo biba bireba iriya agence nakita kwenda ari agence y'ubukerarugendo yajyanye muhaje amasengesho ya Hija mu idini ya Islamu ayoborwa na leta ya Arabie Saoudite muri ministeri ibishinzwe yitwa Wizaratul Hajj niyo bara abantu nabayoboroye amasengesho barazwi bitwa mutawifu cyangwa se mutawifun abo ngabo nibo bantu baba hari twebwe icyo dukora ni gukorera service abahaji hano tukajyana abo bantu tukabashyikiriza leta ya Arabie Saoudite tutidora abashyitsi banyu ngaba dora abantu banyu mu bayoboze isengesho nirirangira muzaba dusubize tugende uretse abanyarwanda usanga kandi n'abanyamahanga batuye cyangwa bakorera mu Rwanda nabo bafashwa n'ubuyobozi bw'igihugu kujya gukora Hija baturutse mu Rwanda inshallah ce serait hajj maqboul comme on dit et on remercie beaucoup le Rwanda parce que c'est au Rwanda qu'on a eu cette occasion moi je travaille ici de plus que 2 ans et demi pour le Rwanda et vraiment merci beaucoup pour l'équipe du centre islamique du Rwanda alors j'ai invité ma femme elle est venue ici pour qu'on fasse le hajj ensemble uyu mugabo hamwe n'umugore we bashoboye kujya imaka mu mwaka 2014 ariko kandi nanone abahaji bashoboye kugera ku butaka butagatifu imaka bakagaruka i Kigali bishimira ko bashoboye kuzuza inkingi ikomeye mu nkingi zigize Islam nibwo bwa mbere nakora ko nibwo bwa mbere banabo iko birandinze njewe kuko kubona uyo mutamagi wa maka naba bariko bahaje ubwoko bwose bwahuriye kugira ngo uze kutufa uje mina uje muri zitsalfa biraruhije cyane ariko Imana yadufashije twagiye amahoro tugarutse ndi kuri wowe rero ni gute wabyakiriye ese ugezeyo ni iki cyawabonye cyagushimishije cyanshimishije niko twabonye abantu narabona kwisi ubwoko bwose bw'abantu buri hariye ubwawe nyine uretse wenda amasengesho ikindi kintu cyaba cyarugushimishije nk'imaka ikindi kintu gishimishije n'ukuri uriya ni umujyi mutagatifu na hantu hatagira icyatsi hatagira amazi ariko babaho kurenza uko twebwe tubaho na hantu hari ibitangaza by'Imana ikintu gishya nabonye cyambere cyantunguye na rikaba kuko urayibona ukumfata ari wowe cya kabiri abantu arafa uko bayivuga n'ibindi bindi cya gatatu muzdarfa sabira umuntu wese utarahajya ngo azahajye kuko ni amasomo akomeye cyane urugendo rwa Hija narutekerejeho cyane kuko nabonaga abantu bajya maka nkumva ndababaye cyane ndavuga ni Imana shoboza umushobozi nanjye nzabashe kujya muri uriya mutambo agira mutagatifu Imana yahereye ubwo ranshobozi rama azajya mbona amafaranga
masaya yange anara kuri Bartumal akayambikira kibaza kumbwira yuko amafaranga yange yuzuye ko ngomba kujya maka mu byukuri narishimye cyane narishimye n'ubu ndakishimye ku miryango iba yaje kubakira bagarutse I Kigali nabo ibyishimo bibari byinshi urebye no munsi y'ibyishimo kandi n'umunsi wo gushimira Imana kuko hari habagenda nabashe kuba bagaruka bitewe n'uburyo abantu bari benshi cyangwa se habayemo confusion ukajya wenda muri delegation y'ikindi gihugu cyangwa se wenda ukanarwara kuko umuntu agenda n'urupfu kandi Imana ipanga igihe umuntu agenda n'igihe abahari ubwo rero iyo ugize amahirwe akagenda amahoro akagaruka yandi ugomba kuba uhari ndetse ukanishima ubutumwa bw'igenzi bukunze kugarukwaho bugenerwa abavuye gukora umutambagiro mutagatifu Imaka no guhindura imyitwarire bagatandukana n'ikibi cyose nk'uko Islam ibyigisha kuri ubu maka yo mu mwaka wa 2015 itandukanye na maka yo muri za 90 cyane cyane mu bikorwa remezo hubatswe imiturirwa ishobora kwakira abantu benshi kandi ni nako akomeje imishinga y'ubwubatsi Imaka mu rwego rwo guhangana n'umubare munini ukomeza kwiyongera kw'abayisilamu kubagana umutambagiro mutagatifu Imaka buri mwaka bakunzi b'ikiganiro Discover Islam icyo uyu munsi mwanyemerera tukagisubikira ahanga ndizera ko hari byinshi mwungukiye muri iki kiganiro reka mbashimire cyane mubo twabanye ibindi bitekerezo twakomeza kugenda tubisangira munyuze ku rubuga rwacu rwa Facebook Discover Islam RTV mukaba mwadusegeraho ibitekerezo byanyu cyangwa se ibyifuzo byanyu muri kino kiganiro twabagejejeho basezereho mudamutso igiriti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh